Sibyo? Kandi ngo yaragoye APR cyane Ninde? kugira ngo yemere Ariko kuza. se ninde batavuga muri transfer yagoranye? Ngo Ariko kare byaragoranye iri cyane. tangazamakuru ribayemo imyaka Urumva nyine myinshi. kugira ngo babeshyeho. Ibintu urumbwira ngo Batekereka uyu abayobozi ba mukinnyi APR. arakugora gute muri transfer? Ariko Bikorwa. nta kuba umuntu byamugora kumva ko ari buve i Burayi Nta Burayi. akaza muri APR ni ibisanzwe. Icyiciro cya Ese kane Byagorana rwose, birashoboka. Kare. None ko amaze 6 yicaye se? Nta Ata- iki kiragorana. Uragora na APR ko ari ndi gushaka. Kazungu. Umva. Kugira ngo aya makipe Byarabagoye se? Kugira ngo aya N'uyu munsi makipe ngidari yacu yumve Umva, ari we akwiye Ikari. kubwizwa ukuri. Byibuze umwe ngo wakugoye ni uwa Singida. Oya, ukuri Singida nuko yasinyishije. Nabyumva, nk'uwo nguwo Singida yamushakaga, muramurwaniye, yari yamusinyishije. Uyu Ndabyumva. mwataka Ni none wamushakaga. w'umunyakenya wavuye muri Kenya Police ajya muri Singida yitwa nde? Ni wa mutara Watakira mugufiya w'ibyanwa byinshi. W'ibyanwa. Ubwanwa. Yitwa nde? Ah. Rupiya. Rupiya. Rupiya abaye top scorer wenda muri Kenya ari gukina. Wenda numbwira ngo ugiye kumugura hariya uri kumurwana na Singida, ndemera ko umutima mwataka ari bukugore. Umwataka Uranamukeneye ahubwo. Uranamukeneye. Ese kuki dusiga ba Rupiya nyine? Ba Rupiya. Kuki dusiga ba Rupiya? Kandi nyine Bamenyere arabikora. n'umupira wo mu karere. Aratera. Ubwo Hano dore ikiba aya makipe turasiga ba Rupiya badahenda. Okay, Ah, ba Rupiya- ba Rupiya singaya ntekereza ko- ubuyobozi bwa APR butekereza Hari gutya. hari ibidashoboka. Ahubwo urumva, eme Oya, muri Yes, kope Eme. hari ibidashoboka. Eme, Ah, singa wait, y'ubuyobozi bwa APR buzana aba bakinnyi, ahubwo ababatekerereza, kuko aba bagabo bo baba bafandi bakunda umupira, baba bumva APR, ariko ababahereza izo CV, reka ngire icyo mbibwire. Urumva nk'uwamuzaniye CV ashobora kuza akereka fanda, akamubwira ati: "Uyu mukinnyi do yakiye mu ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire, yakinnye aha n'aha," ariko ntamubwire ko mu Ah. myaka 2 ishize Akarenzaho. yego yakinaga mu cyiciro cya gatatu yirukanywe. Yamanutse. Ah, ah. Yamanutse, akanarenzaho akavuga ati: "Uyu ndetse tumufatirane." Tugize amahirwe. Tugize amahirwe. Yatwumva. Ba nyakubahwa bayobozi ba APR, muyikunda Navuga ko cyane. amaze amezi 6. Adakina ni APR. Ako se uwo muntu wakugoye, Kazu, amaze amezi 6 nta kipe ashaka. Nta kintu ashaka. Ibi ni ukubeshya abayobozi. Oya, ashobora gushaka ikipe ariko itari APR. Rega urwego rwo mu Rwanda, ikipe umupira wacu ntabwo uzwi muri Afurika. Ubu twemere ko APR igomba gutora Ako kare. igomba gutora Shampiyona y'u Rwanda. Kwemera kuva Shampiyona yo mu Rwanda, kare, iri muri shampiyona 10 zahemba neza kurusha izindi shampiyona muri Afurika. Erega APR ifite amafaranga, irayatanga, ahubwo uburyo iyatangamo n'ahajya, nicyo kibazo. Icyo ushobora gutera impungenge nicyo washatse ikipe muri amezi 6 urayibura. Nayo mpamvu ubwo nari ntaravuga ibintu mfitiye impungenge. Amezi 6 adakina, nta kipe yindi yamukeneye, sibyo? Kwemera kuza muri shampiyona yo mu Rwanda. Ikindi mudatekerezaho ni ibintu bibiri: ubuzima bwo hanze y'ikibuga nabonye no kwiyakira. Umukinnyi wavuye i Burayi akemera gukina mu Rwanda. Ibitego byashyize mu maguru hano. Akemera. Araza yumva arenze urwego rwa Birashoboka shampiyona. ko icyo muvuga nanjye nemera, birashoboka ko bati: "Ngize amahirwe yo kubona umushahara uri hejuru, ngize amahirwe yo kubona recrutement nziza, mbonye aho gusazira." Oya, azasaba Ushobora imyaka kugira icyo wenda 2. ugasanga yahawe n'itatu. Ikikwereka, azasaba imyaka nk'ibiri uyu nguyu. N'itatu cyangwa Bene ibiri. uyu gusinyira amezi 6. Bishobotse. Ari uwatari aravuga ati: "Nta 6, ngiye n'ubundi ni passage." Ni imyitozo nshaka. Dukore akazi, ibintu bive mu nzira. Subira Birangira. amezi 6 Bigende. ntakina, mbone kujya i Burayi. Ariko ushobora gusanga ari itatu. Twagiye. Cyane, reka tuve kuri uyu mukinnyi William Togui Mel, ni umwataka bivugwa ko ari umushya. Ubwo icyumvikana nta kindi ni uko niwe Reka bavuga ngo tumuhe ni iminsi turebe. Ugomba kuza guca impaka. Ni missing piece muri squad ya APR, niyiyongeramo. Ubwo attaque ni Watara nawe nande? Nasi. Na Desi. Omedi. Omedi. Omedi, Omedi. Na Dennis Omedi wa Omedi. Omedi.